Ubutatu butagatifu zo ni indabo mama waguhaye nabizwiura twumva mama gusezeho bwa nyuma gusinzirire hano mu gihe ugitegereje kugaruka ku mwami wacu Yesu. Zini indabo umuvandimwe wagusizeho zivuga ko yagukundaga, nahangaha rero tuzakubona ariko tuguhaye indabo ku buryo bwerekana urukundo. Turagushimiye Kristo w'i Nazareti, uri nyir'ububasha, uri nyir'ubushobozi, kandi uri Imana igira neza. Waratubwiye ngo mube no mu byiza tujye dushima. Impamvu tuvuze iri jambo ni uko data turi uyu musozi, turi kuri uyu musozi wa Rusororo, tuje gushyingura inkoramutima yacu Ishimwe Divine, inshuti idasanzwe, mushiki wacu, umwana wacu. Data rero turagushimiye kuba waturinze mu masaha atambutse, tukaba tugeze kuri uyu musozi amahoro. Tukuragize gahunda zose zigiye kubera hano hantu, ntabari twe, ahubwo ari wowe, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Utuboteshe imbaraga z'abamarayika bo mu ijuru, kugira ngo ubwiza bwawe bukomeze bugaragare hano hantu. Dusengeye umuyobozi wa gahunda, dusengeye umushumba, tugutesheje imbaraga z'abamarayika bo mu ijuru, buri wese uri hano hantu, kugira ngo imitima yacu uyirinde gutentebuka, uturinde ku amarira, uduhe gukomeza kugubwa neza, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Murakoze cyane. Reka ubundi dukomerezeho igikorwa cyo kumva amwe ayo mateka na nyakwigendera mu ncamake byinshi byavuzwe, ariko hari benshi batari bahari cyangwa se batashoboye kubona uburyo bwo kugera mu rugo. Byiza ko n'ubundi tubigiramo mu magambo makeya kugira ngo twumve cyangwa se twongere twibuke amwe mu mateka ya nyakwigendera. Ndagira ngo mbere tubanze twakire umumama wakoranaga na nyakwigendera Divine, atugezeho ubuhamya uko yaba ashoboye kubutugezaho. Murakoze. Mbere ya byose ndashima Imana. Gushima Imana ni byo bya mbere. Muri aka kanya Divine aho uri
ndabizi ko mutureba twese aho turi hano ariko ndashima Imana ko ibi byabaye kuko Imana yari imaze iminsi itubwiraho Divine rero nk'uko izina rye ribivuga Divine twanamubonaga uko twabana ku munsi ku munsi igihe kirikubaga turi kumwe yari utagira icyaha mu by'ukuri kurenze ibyinshi twabivuze nimugoroba Divine yari umuntu udasanzwe sinzi ukuntu nabivuga Divine yari umukobwa w'igitangaza n'ubundi Imana itwara abantu bayo abantu ibona ko ari bigomba gutwara n'ibitwaye Divine buri munsi twabanaga ariko muri ibi byumweru bibiri Divine ajya gutaha byamujemo kuko Divine igihe kinini yakundaga kuryama nkamubwira ese Divine wabyutse tukaganira akambwira ati oya ahubwo mere mbabarira ucurange za ndirimbo zanjye zo guhimbaza nkunda noneho nzisinziriremo ati turaza kuganira mbyutse ariko icyo nasaba icyo navuga kuri Divine nk'ubutumwa yaba yaransigiye naba naramukuyeho nuko tugize amahirwe tukagira abana bangana nawe bakagira imico myiza nk'iyo Divine yagiraga gukunda abantu Divine nta muntu yigeze abwira nabi nta muntu yigeze asuzugura Divine mbese yari umuntu udasanzwe muri make yari marayika ibindi twabivuze nimugoroba murakoze Imana ibahe umugisha ukomeze kwihangana kandi mukomeje ntabwo biba byoroshye mu gihe nk'iki cyo kuvuga umwana nk'uyu nguyu ariko twabivuzeho Imana yaturemye mu buryo butangaje bwakira ibintu mu buremere ubwo ari bwo bwose ishimwe Divine rero amateka ye yavutse tariki 29 z'ukwa kabiri mu 1997 yitabye Imana ejobundi tariki 28 z'ukwa gatandatu 2022 amashuri abanza yayize imburamutoro segonderi yayize muri apate ayirangije ndetse nayize muri yutubu ubwo rero akaba ari umwana wari ufite amateka meza nk'uri mu muryango ndetse no muri bagenzi be nk'uko mbizi nabo babanaga bose akaba yari umwana wa kane mu muryango wacu ababyeyi bamubyaye kuko nimubyaye mushiki wanjye ubwo rero yari umwana we wa kane wari umwana wubaha umwana wari ikinyabupfura yarangije kwiga yarakora akazi yarumva ko yararangije kubaho amateka ye cyane cyane yatunze n'ubwo burere buzima umutima mwiza mu kubaka ubwo rero imana ntakintu ubaye ibihiruro kuri gasiro ni amateka y'umwana wacu nari mfite kuba agiye kubageza mukuru w'umuryango yakoze yamaze kwihangana reka n'ubundi nimba bakoranaga muri Mana TV uburirembye niba bari hano badufasha kwegera hino imungishimu kabije Yesu aramurikira nari mu mwana uteye isoni Yesu
iyo ntekereje umugabo witwa Yesu. Uko uri Imana yacu bwite turagushima ko waturinze nk'uko twabikubwiye mu gitondo ukagutugejeje aha hantu aho tugiye kubika umwana wacu kuko niko ijambo ryawe ritubwira ko aho twaturutse aho tuzasubira twavuye mu butaka rero dore tuje gusubiza divine mu butaka ariko tuzi ko ubugingo buri kumwe nawe turagushimye rero uko ariko wabyemeye turacyakwinginga ngo ukomeze ube hagati muri twe turacyakwinginga ngo ukomeze imitima yacu kandi wera wa Isiraheli iki gikorwa turebesheje amaso kigishe benshi kugira ngo twese turusheho guhora twiteguye kuko tutazi umunsi w'igihe niko dusenge aka kanya ijambo ryawe mwuka wera manuke cyane akorane n'umuvugabutumwa akorane n'imitima iraha kugira ngo twumve icyo ijambo ryawe ritubwira uko nta kindi ritubwira usibye kutuyobora ku nzira izagana iwawe urakoze urakarama mu izina ry'umwami wacu Yesu tumusabye twizeye amen. Murakoze cyane Imana imuhe umugisha kuko mbikunda cyangwa se njya mbisaba abantu n'ubundi munyemerere mbere ko ngira icyo mvuga twongere dufate umunota twibuke ishimwe divine ugiye kurangiriza urugendo rwe hano ahantu hagiye gusinzirira hirya iriya nanze kubivuga ko numvuga ko akitureba ariko ahangaha ntihagiye gusinzirira ategereje kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo ubwo Yesu azabaje kujyana abamukoreye ibituro bizakinguka amazina azahamagarwa Shimwe Divine bazamuhamagara cyangwa nanjye nawe bakazaduhamagara reka duhaguruke dufate umunota umwe tumwibike. Murakoze mubikoze Yesu tugiye kuganira ijambo ry'Imana niturangiza dusenge ariko mbere na mbere ndogira gukomeza mama komera nongere ngubwire ngo ntago twaba nka divine icyakora twagerageza ariko kuko umuntu ari umwihariko nta usa n'undi n'ibikumwe byacu ubu tugiye muri banki igikumwe cyawe n'icya divine si bimwe kuko mudasa cyangwa se nuko umuntu yari umuntu n'umwihariko divine rero n'umwihariko ariko nanone hashobora kuboneka umuntu ushobora kuzuza idatujuje ariko si nkawe gusa turasaba Imana data wa twese yo igize ikarangiza ibyo umuntu atujuje kuko yo izi byose kandi ikamenya byose. Imana rero ikomeze kugufasha kandi urushaho gukomeza kugenda wihangana. Reka dusome igitabo cy'Abakorinto ba mbere turasoma ibice byawo 15 dusome n'umurongo wa 47 Abakorinto ba mbere ibice 15 murongo wa 47 biravuze ngo umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari we butaka naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru nkuko ubutaka ariho homoko y'ubutaka kandi kandi nkuko ijuru ariko ari ryo homoko y'ijuru kandi bari nkuko byambaye ishusho
y'ubutaka niko tuzambara ishusho y'ijuru Imana y'amahoro tugirire neza aha barashaka kutubyira iki nkomoko y'umuntu yakomotse mu butaka cyangwa se n'ubutaka agendana Pawulo yandikira Abakorinto arimo ababwira inkomoko yacu umuntu yakomotse mu butaka arangije yambara ishusho y'ubutaka ishusho y'ubutaka ni umubiri urya iyo umubiri urwara iyo umubiri ukena iyo umubiri ubabara nigeze gusitara ino nari nambaye inkweto za sandari ariko amagoka aramanuka umunwa uramanuka amarira araza icyo kirakwereka ko ari umubiri nambaye umubiri rero ukuntu uteye y'akantu gato kababaye umubiri wose urababara kuko umubiri nibwo buryo bwaho ariko umuntu waje kuduha ishusho y'ubumana ni Kristo Yesu ubwo yaje kuduha ishusho idapfa igihe Imana yari imaze kureba umuntu mu butaka imaze kumuhumekera mu mwuka igihe umuntu yari amaze gucumura muri Eteni urabizi ko ntabwo twari twaremewe kurya ibirayi n'ifiriti n'amavuta bivanze twari twaremewe kurya imbuto nziza kuko Imana muri gahunda zayo yari yaturemeye kuba muri Eteni ariko Shitani nawe ababazwa n'uko twaremwe atabibwiwe aravuga ati ni gute umuntu aremwe akaza afite imbaraga ntabizi ateza mutiyaje mu ijuru rero ashaka kwigomeka yigometse rero Imana iramureba amubwira ngo uri ikiremwa mbibutse ko Satani yaremwe n'Imana niyo mpamvu Satani ntabwo afite ubutwari ku muntu waremwe n'Imana kuko nawe ni ikiremwa cy'Imana hari umuntu ushobora kuvuga ngo urumva ngo Satani ngo niwe gukora ibi oya uya Satani imbaraga Satani nta mbaraga afite ubutware n'ubushobozi buri muri twebwe tubiheshejwe na Kristo Yesu kuko biratubwira ngo igiti kitatewe n'Uwiteka mu buzima bwacu turatugisengera Imana ikakirandura hari ibintu bitatu iyo uri mu kigeragezo kivuye ku Mana ari Imana yakiguhaye niyo twasenga iminsi irindwi tutarya tutanywa tunago gishobora kuvaho ariko ikigeragezo kuko iyo ni ishuri Imana iba yadushizemo ni ngombwa ngo utuze kandi wihangane iryo shuri uze Imana izaze kuri gukura mu bwaryo ariko ikigeragezo kivuye kuri Satani iyo uvuze ngo mu izina rya Yesu ndakuraho ikiragenda hari ikindi kigeragezo rero umuntu yishyiramo yizanira yikururira tuvuga bagiye gusambana urwaye sida tuvuga bagiye mu kabari bagukura amenyo tuvuga bavuye hano ujya gusambana Kimironko bagufatiye muri hoteli icyo ntabwo ari Imana izakigukuramo ni wowe ubwawe uzafata umwanzuro ntabwo Imana izaza kugufatira umwanzuro niyo mpamvu bitubwira ngo imbere yanjye nawe hari inzira ebyiri inzira imwe nijya kwa Satani indi nzira nijya mu ijuru izo nzira rero ntabwo Imana ifata ku ngufu ngo urabona kutagiye mu rusengero kutagiye gukizwa kudasenga oya hari ikintu bita amahitamo mahitamo yawe yakwemereye gukizwa guhagarara hano buriya reka mabwire n'ubushize turi gushingura ahantu narabivuze njyewe sishobora kwambara uku nambaye ngo nze mbagarare ku muntu imbere y'imbaga y'abantu ngo mbabwire ngo uyu muntu ngo yari umukiranutsi ngo niba ntakuzi sinkuzi kuko kukubwira ngo mpagarare hano ngo ngutake ngo uvuge ibyiza hari ukuntu abantu bavuga ngo uyu muntu yapfuye ngo abantu bose bamuvuga ngo ibyiza ese tukuvuze ibyiza dutakoze Imana yo izakuvuga ibyiza utigeze ukora turagusiga amavuta ariko yo kukubeshya ngo uyu muntu yafashaga impfubyi wapera uzigasanga nizo rasitera zirukanye uyu muntu asuraga abantu mu bitaro n'umuntu waturanye nta muhumunyu ngo nukuntu ngo yapfuye Bibiliya iravuga ngo ijuru rirahari n'ikuzimu harahari imbere yacu rero hari umuriro hari n'ubugingo buhoraho ijuru rero impamvu duhagaze tubivuga nuko tuzi neza ko hari imirimo yakoze niyo mpamvu nababwiye ngo nk'uko bibiliya ivuga ngo hari abapfira mu mwami kandi abantu bose bapfira mu mwami oya hari n'abapfira hanze y'umwami abapfira hanze y'umwami rero nuko batigeze bisanisha n'uwo mwami kindi hari abantu bose bapfuye bajya mu ijuru neva ari ibyo nyamutunzi aba aragiye mu ijuru ntiwagiye twaravanye mu rusengero nagiye mwigisha uko ashoboye Abagalatiya ibice bitaratu umurongo wa karindwi aravuga ngo ntimuyobe Imana ntinegurizwe izuru kuko ibyo umuntu abiba ari byo asarura ntimuyobe ntabwo Imana inegurizwe izuru Imana igira ukuri Imana ni nyakuri Imana si ikinyoma
biravuga ngo aba ikibyarwa n'umubiri n'umubiri kiterwa n'umwuka n'umwuka iyo umwana abyawe mu mwuka twemera Roho Mutagatifu twemera umwuka wera kandi twemera kugaruka kwa Kristo Yesu kandi twemera ko abantu bose bapfuye bazazuka hari abazazukira gukorwa n'isoni n'abazazukira kubona ubugingo buhoraho iyo rero tuvuze amagambo ngo Imana inagwizwa izuru hari ukuntu umuntu avuga ati ariko se buri ubundi Imana iriho nibuka ko njyewe ndi mu bantu bahakanye ko Imana ibaho kandi kubwira ho gatoye jenoside irangiye maze gusigara ndi impfubyi mbona ntafite umuntu n'umwe iruhande rwanjye hari ikintu kimwe niyahuje ibiyobyabwenge iranywera urumogi rwinshi noneho nterekana direde kuko ikintu cya mbere cyanezezaga niyo numvaga nasinze buriya hari abantu bajya basinzira ariko banyweye inzoga banyweye urumogi nanjye rero nari muri aho noneho mara igihe kinini iyo nagiraga ahantu bari kuvuga Imana narabwira ngo barango bareke nta mafaranga bafite nari mfite amafaranga rero papa wari yari yarakoreye mbere atarapfa sinanjye wayakoreye bayama rero mu ruganda nta mafaranga ya muzehe urumva cyari nka 1998 bampaye 24,000 mu ruganda rwa Bralirwa papa yari umukadere mu ruganda noneho amafaranga ari menshi cyane noneho kuko bayampaye ni njyewe uri kuri njye muhungu papa yari afite wari aho ngaho nyine ku ishishi cyangwa se ku bantu yari yarazigamiye noneho ndangije amafaranga nyakinamo sijya wayakoreye sinakoresheje n'ibyiza yakinamo yatinyemo rero igihe kiragera arashira ashize rero mura n'imana rero inyereka ko nyuma y'amafaranga iyo yitwa komeza kwitwa Imana nuko rero ngengera ati jano mukagurukanye nago gahina niho nahuriye n'imana nahuye n'imana narabaye ikigomeki ndi mu bantu bari baranze ikintu bita gusenga nabonye hano mushiki wacu papa we niwe wahishe papa barakoranaga mu ruganda namubonye hariya iwacu n'igisenga noneho rero aranze ngiye nakijijwe aranze ngiye nanjye Imana ndi umurasita ngenda nambaye ibibigi sitari ndaho ngaho ndi ikigomeki ariko Imana ntabwo inegwizwa izuru disi iranyitegereza imbona umuhamagaro irambwira ngo nubwo uri muri ibyo nzongera mbigarurire birashoboka ko nawe uyu munsi ufite igikomere cy'aho wasengeraga kidakubayeho waranze itorero reka nkubwire ntabwo abantu bose ari kimwe kandi nujya mu rusengero ntukareba umuntu bireba Imana iba muri urwo rusengero Yesu yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe musange ndabaruhura dore ikibazo abantu bafite rero bajya gusenga bagiye kuruhurwa na pasiteri ikintu cyose uzaruhurwa na pasiteri uzakomereka ariko nuruhurwa neza ntabwo uzigera ukomereka uzi impamvu ni uko pasiteri ari umuntu pasiteri arakomeretsa pasiteri avuga nabi pasiteri ntabwo ahagaze satana atarasa imyambi ariko ijambo rikambwira ngo yemwe abarushye n'abaremerewe ngo ni musange ndabaruhura ikindi bikambwira ngo ni mukumbure guterana kwera bari abantu bafashe inzu zabo bazigira insengero zasengera iwanjye bakaba kabarankomerekeje pasiteri n'ubundi ntiyasuye sitagusuye imana ikagusura bigutwaye bari abantu bavuye mu rusengero rwa pasiteri ntibabasuye ngo bararwaye ntibabarwaza pasiteri ntabwo ashize kukurwaza ishyizeho kugusengera kandi natwe turagusengera uwiteka azabana nawe mu byago no mu makuba iyo ugiye mu rusengero ufite amahame yawe yo gukorera imana yo gukorera umuntu wakira ubuzima bwa none n'ubw'ejo hazaza ugore gukora neza nuko imana itinze gusohora isezerano nuko abo washatse batagukunda nuko abo mubona batakwemera we gucungura gukora neza kora neza ni ibintu bifite umumaro uwacu bivuze neza nimugoroba ngo iyo Imana yamugaruriye ibindi bintu ariko abana ntabwo bigeze bikuba ngo nuko umuntu mu maso y'Imana atikuba umuntu ahora ari umuntu cya kabiri rero nagira ngo mbabwire mwe gucogora gukora neza abantu bose baracogoye murasigaye acuruza inyanya akazigiraho umushiha murasigaye acuruza ibishyimbo bya mitiyu akanashyiramo n'ibyo atagombye gushyiramo kubera iki ineza yamuvuye mu mutima murasigaye baho mu gipangu nta muntu n'umwe avugisha abantu bose basigaye barikanze abarozi kubera kutizera wahana abantu bose kanaka n'umurozi kanaka n'umurozi ndakubwiye ko kanaka ari umurozi ese kuki wizera abarozi undi wakwizera imana ishobora byose nawe rero ugatanga ukajya ugenda ngo n'ubundi ngo narose ngo barikunduka kuko ari ibyo ufite muri wowe ntiturota
kazana matiku mkati hose kana kanu mrozi wabonya logande ahubu mutima wawe uzi ila njimitekelezo mtama na kina mwereo tuige mkora nezi yunga nakoze neza cha angaye babwire ngo divine ishini yakoze neza mu gihe yagera mu rusengero yakoze dagombe gukora iyo mpamvu uyu munsi magaze hano mpamya imbere y'Imana n'imbere yayo kuyakoze neza cyagatatu tsoreza kugira ngo twurutse mura mubiri we dusengere ivije kumubika nababwire ngo ntago ndikubwiriza uyu mukobwa cyakora nabari maratwumva donda bwiriza mwebwe kugira ngo nibura uyu munsi wa none mwongere mugarukira Imana. Bibiliya mbwira neza gutegeka kwa kabiri kabiri gatatu nk'igihe bazangurukiye umusozi kirahagije nimucamike mugende mwerekeje ikasi igihe bazengurukiye uri kubengwe amaze igihe azenguruka curuza azenguruka yiga azenguruka ashakisha azenguruka ajya kuramya azenguruka ariko igihe yazengurukiye kigize gute kirarangiye rero hasigaye wowe none igihe tuzenguruka uzarangize neza yaduzenguruka ariko uzengurukane Imana uzengurukane ariko kubana n'abantu bose neza uzengurukane kwifatira n'abantu neza uzengurukane amashyari n'ibindi byose n'inzangano n'agahinda n'amoko n'ibindi byose bidafite umumaro zengurukana gufasha ipfundi zengurukana kwihangana zengurukana gufasha abantu aha rero ni iherezo rye kuko biratubwiye ngo umuntu avuye mu butaka tugiye gusengera imva imva ni igiye kumubika Yesu bama amaze kumutera icumu mu rubavu birambwira ngo nuko mugabo umwe witwaga Yosefu ngo aragenda Bibiliya imutubwira finali mutubwira finali ngo ari umukire ariko ngo yari yarakorogosha imva murutari noneho bamaze kubona ukuntu Yesu apfuye ngo yihutagiye gusaba umubiri wa Yesu nawe biri mutubwira gusa ngo ahita afata imva ye yari yarikuriye ngo aravanga bariyo bashinguramo Yesu bibiri nanga yiti mutubwira naho tumubonera nyamara igihe Yesu yavugaga ubutumwa bwiza ntabwo uyu mugabo twamubonye ariko yakoze igikorwa cyo gutanga imva ye kugira ngo bashyire mu mwami wacu Yesu aha ndasabira umugisha buri wese wagize igikorwa kubw'uyu mwana kuko umurimo wose wakoze ku bwa divine niyo twe tutakwishyura iyo rizakwishyura nakubwiye ngo icyo umuntu abiba ni icyasarura ikindi kintu nigeze mbona hari umugabo umwe yigeze buriya mu buzima abe kano kantu dusenge mu buzima hari abantu batatu utazigiye bubura wabyemera utabyemera ariko kandi unababona uzawufite amahirwe umuntu witwa Yuda ntabwo uzamubura akuzabura umuntu kugambanga uzabura umuntu guca intege uzabura umuntu ukukura mu mwanya ariko nanone ukeneye umuntu uzagutwaza ibibazo Yesu yagize umuntu umutwaza umusaraba igihe bari bagiye kumubamba ukeneye umuntu ugutwaza iki umusaraba ariko Yuda nubwo tumubona nk'aho ari mubi ariko ajyasohoza umugambi w'Imana ubu hari abantu hano bavuye mu cyaro bahunze abarozi bageze i Kigali bihita bicamo urumva umugambi w'Imana utarasohoye biciye kuri bandi batinyaga Yuda tuzamubura ikindi nanone Imana izagufasha nukabura umuntu uhora ugusengera hari abantu bahoraga basengera Yesu abizigihe batwaye Petero bagiye kumushyira muri gereza nyuma bitorero bagira umwete wo kumusengera ariko amasengesho yaberaye agira umumaro bahita yihuta ahita agera mu ijuru Marika y'Imatamaruka ajya gukora Petero muri gereza Herode ari buze agahita amurangiza nk'uko yari yakoreye Yakobo yumvaga ngo binejeje abayuda abantu bose bishimye ariko ageze kuri Petero avuga ati oke njye ndi mu biganza by'umwami ariko Yesu aravuga ati aho hagarara hari amasengesho numvise Imana iguha abantu bazajya bagusengera dukeneye abantu bo kutwingingira njya mbwira abantu mu rusengero ngo niwe utanga icyacumi ntutaze n'amaturo dufate ujye unsengere dufite ibintu biravuga ngo ntabwo turaje gusatara tarasi iki imyambi twese hano turacyari mu rugendo rero dukeneye abadusengera abadufasha abatubwira neza niyo mpamvu ngusaba kugira ngo ujye ugerageza ubwire neza mugenzi wawe munyemerere duhaguruke twerekeze aho tugiye gushyira umubiri we noneho dusengere iyi mva reka asabe porotokole afashe dusengere iyi mva impamvu dusengera iyi mva ni ukubera iki nabyo ndabivugaho hano hantu turi hari ikirere kihakorera ibi ngibi ndagira ngo mbibabwire niba mutarimo nabizi isigizwe n'imyuka ibiri
hari umwuka w'Imana n'umwuka wa Satani. Umwuka wa Satani akoreshwa n'abadayimoni. Akoreshwa Satani araziritse ariko afite ingabo. Ingabo akoresha ni za zindi nyine zizaziza zikora ibintu bibi. Ariko Imana nayo igira ingabo. Hari abamarayika wibuka ko Mose amaze gukora icyaha, amaze kutumvira Imana, hahise hamanuka abamarayika bo mu ijima, haza n'abo muci. Bashatse kugira ngo batware Mose. Ingabo zo mu ijuru zitaziza zifata Mose, hano ntabwo wahakora. Zitazimutwara. Tugiye gusengera no kugira ngo ingabo zo mu ijuru zijye zibahari iteka ryose. N'abamari waba udahari, zo zijye zihari. Kugira ngo duhaguruke gusenga. Niyo mpamvu tugiye gusengera iyi mva igiye kubika divine, kugira ngo hakagire Satani n'abadayimoni n'ingabo ze zikorosinga aha hantu. Aha hantu tujye gushyira umukiranutsi ajye hahora umurinzi n'izina rya Yesu. Birashoboka ko rero nawe uri umunyamasengesho, hari n'indi titiro ufite, twakwerekeza ikiganza hano gusa tugasengana. Bitungiye ntacyo bigutwaye, dusengane. Dusengere iyi mva kuko Yesu ahanyazi buriya gupfa. Gupfa si ikibazo. Ahubwo keretse gupfa ukarimbuka. Gupfa niyo nzira. Niba Yesu yaravuze ngo niyenzira n'ukuri n'ubugingo ntagihinduka. Kandi irembo ry'ijuru ni aha ngaha. Ni niryo rembo rizakingukira abera. Erekeza ibiganza hano dusengane Imana. Haramutse hari nk'abantu batanu bari imbere twakikiza tugasengera. Nabyo biremewe. Birashoboka rwose twakikiza imva y'umwana tukayisengera. Kuko byeswa n'ijambo kandi ijambo Yesu yaduhaye ni ijambo rikomeye. Niyo mpamvu tugiye ngira ngo harigeze hari n'abantu bumva umuhamagaro bizere kandi ibyo mvuze. Bizere ko isengesho ririnda, bizere ko isengesho ryirukana, bizere ko isengesho turisengera ahantu ntihakagire n'umuntu n'umwe uhakandagira. Ababyizera nkanjye baza bagafatanya nanjye. Kuko njye nizera isengesho ryose rikorewe ahantu rihita riyasiga ikintu bita uburinzi. Satani ntabwo ahagera, nta mudayimoni uhagera ku bw'isengesho. Abatabyizera byo nta kibazo, ariko twe turizera ko uburinzi bw'Imana bukorerwa ku rurimi. Kuko ururimi rwacu rufite utwaye n'ubushobozi. Reka rero tubatunge ibiganza mbere uko twururura umubiri we twaye dusengereye mva mu izina rya Yesu. Baratwengereza za ndabo turaza kujugunyamo mbere y'uko dushyiramo umubiri we. Indabo zivuga iki? Zivuga ubwiza. Reka rero dusenge kuko turemeranya ibyo mvuze nange murabyemeye. Ubwo mubyemera reka dusenge Imana. Dusengera iyi mva igiye kubika umwana w'Imana. Data wa twese wo mu ijuru, ise w'umwami wacu Yesu. Kuko bibiri tubwira neza ngo irembo ryacu ni aha ngaha, ariko nubwo ari irembo ryacu tugomba kuhasengera. Turasengera rero aha hantu hagiye kubika divine. Ndasenze ngo ntihakagire umurozi n'umudayimoni uhakoresha ubu butaka bwe, ntihakagire umurozi n'umwe ubwinjirira mu izina rya Yesu. Turahabatesha ijuru, turahabatesha imbaraga z'ijuru, turahabatesha imbaraga. Turasenze kugira ngo imbaraga z'Imana zibe aha hantu mu izina rya Yesu. Twahesheje umugisha mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Twashize umurinzi w'igitambaro tubwira neza ngo twizera mu butatu butagatifu. Imana Data ndetse n'Umwana wayo wa Kristo Yesu ndetse n'Umwuka wayo wera w'umutagatifu. Reka bagota aha hantu, reka aha hantu hajye hawe imbaraga z'ijuru kuko ari ryo rembo ry'ijuru. Reka aha hantu hajye kubaka Imana imbaraga zawe zinaboneshe. Turagushimye kubyemeye kandi kubikoze mu izina ry'umucunguzi wanjye Yesu Kristo. Amen. Murakoze mwizera nkanjye. Reka dusabe abadufasha baze noneho bururutse uyu mubiri, noneho tuze gushyira indabo hejuru tumubwira amagambo ya nyuma. Ndaza kwemerera umuntu rwose ufite ijambo rya nyuma yifuza kugira uyu mwana igihe bari bamaze kumwururutsa. Biremewe cyane kuvuga ijambo rya nyuma ukaribwira divine. Ba basore badufashe guterura baze bashireke hano hejuru. Reka dusubire hari haruguru. Maminga arashaka kumurebaho bwa nyuma, biremewe. Thank you.
yaremewe ndekereza ko arangije batureme mikrofone ese ubivuga none uri kaba basore maze Baba sore badufatire mami wa divine none ubaterure iserekeye neza batereke hejuru kuyimanuramo araza kubidukorera uraho mureke hejuru aremewe rwose mwe muri kuyeho turanuke mwe muri kuyeho rero abareka bona ne mutereke neza gusaba berekere yo mampo abayo ko ariganyizamo uko abikora ko barabimenyereye ni byiza ko badufasha rero abe tukomwa ijyaho neza katugaruke hano noneho turasaba umuntu ufite ijambo yavuga bwa nyuma turasaba abantu batatu bari hano batagera hepfo kugira ngo mbere ya byose nshimiye imana kuko nta kiba itakizi twebwe tubona turi ku isi ariko igihe tuzayiberaho ntabwo tuba tukizi niyo yonyine kuko ni ibanga yibikiye twebwe tuba tutazi ndagira ngo isabe imana yonyine ikomeze umuryango kuko mu bihe nk'ibi ntabwo biba byoroshye ariko kuko imana ari irema kandi ikaba ari nayo yonyine ifite ubushobozi bwo kwisubiza ikiremwa yaremye nta kundi twabigenza uretse kubyakira imana rero ibakomeza divine rero bamuvuze byinshi ariko nagira ngo mbabwire yuko iyo bamuvuze ari ukuri njyewe nagize amahirwe yo kubana nawe mu buzima bw'imyigire ye namubereye umuyobozi ariko by'umwihariko mubera na mwarimu nk'uko babivuze rero yari umukobwa w'umunyamurava kandi ufite urukundo ufite umuhate kuko icyo yakoraga cyose yagikoraga n'imbaraga ze zose yari umwana mu buzima bwe bw'ishuri wasabanye n'abandi ikimenyetso ni bagenzi be bose bari aha ngaha ntabwo byoroshye kuko ndasubiza amaso inyuma nkareba imana ibaye gukomera mwese ndumva nta bindi navuga uretse kubabwira ngo mukomere kaminuza ibuze urugingo umuryango ubuze umwana no gukibuza amaboko imana mwese ibaye gukomera kandi icyampa ajye nawe tukazagira urugendo rwiza muri iyi si maze tukazabasha kubonana nawe adusigiye isomo rikomeye cyane yo gukora ibyiza ariko nanone kugenda kwe ni isomo kuri twebwe basigaye ritubwira ngo igihe cyose tujye duhora twiteguye kuko tutazi umunsi n'igihe mwana mwese bari gukomera kandi baho umugisha kaminuza rero mpagarariye yanumye ngo mbwire umubyeyi ngo akomere niyo mpamvu ugira ngo hano mushyikirize urwandiko bamwandikiye murakoze niyo mpamvu ubona tumuherekeje indabo ubutatu butagatifu izo ni indabo mama waguhaye n'abisubiye uratumva
mama kusezeho kanyuma gusinzirire hano n'utuntu dutegereje kugaruka ku mwami wacu Yesu zirinda abo umuvandimwe wagusizeho zivuga ko yagukundaga nahangaha rero tuzakubona ariko tugwaha indabo uburyo bwerekana urukundo papa n'abandi bawe bashize ku mwana wawe mu kigwi cyawe barabikoze karamere kane wamushyireho indabo ntabwo ahari ariko wamushyiriyeho indabo karamere uradukurikiranye izo n'indabo bagushyiriyeho umwanya wawe reka twakire umukuru w'umuryango uyu adushyireho indabo wa mwana wakundaga izo ndabo muhaye igihe tugitegereje kugaruka ku mucunguzi wacu Yesu Kristo igihe tuzazuka Yesu azaba ari mu bicu urakoze cyane ize neza urukundo mwamukundaga kwa kundi mwabanaga kwa kundi mwajyanaga muri RBC kwa kundi kwa kundi ni ikimenyetso cy'urukundo niyo mpamvu indabo ari nziza mushyireho indabo rero mu musezere nubwo hejuru ye haragize izindi ndabo ariko ni byiza ko tumuherekesha izo ndabo uwiteka abaha umugisha kandi abagirire neza kandi muhumure tuzamubona mwese azaba agarutse tuzongera tubone divine